yagwaga kandi kagwa atari giye cyayo inkuba zarakubise hari igitonyanga cyajyaga kigwa kikagenda kigwa hejuru yibataho ndara ari kimwe kigakubita nkumva nijya kiri gukubita mu gihori hori nkora misiyo rero nyinjiramo hanyuma ndwana niyo misiyo kugeza 2019 mu kwezi kwa mbere nimukayo turangije twarasenze hari uburyo 74 prito nanditse muri agenda yanjye mvuga ngo nibwo ngiye kuzasengera mu uyu muntu mbwira Yesu ni ubu buryo nimburangize uyu muntu ataratsinwa Some ijambo ry'Imana igitabo cya kabiri cya Samweli igitabo cya kabiri cya Samweli 12:14 Nimwahagera turaza gusoma tuvuyeyo muri Zaburi ya 51 umurongo wa 12 n'uwa 13 Imana ibahe umugisha ku bantu bahageze haravuze ngo ariko Uko wahaye abanzi b'Uwiteka urwitwazo runini rwo kumutuka ubw'icyo wakoze icyo umwana uzavuka ntazabura gupfa Natani aherako asubiriwe reka subiremo aravuze ngo ariko kuko wahaye abanzi b'Uwiteka urwitwazo runini rwo kumutuka ubw'icyo wakoze icyo umwana uzavuka ntazabura gupfa Natani aherako asubiriwe Zaburi ya 51 umurongo wawo n'uwa 12 Zaburi Zaburi ya 51 umurongo wa 12 haravuze ngo Mana Undememo umutima wera usubizemo umutima ukomeye none kure iyo mu maso yawe nunkureho umwuka wera mwakira ijambo ry'Imana turasoreza mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Yohana 14:23 sinagenda ntababwiye sezerano rishya ubutumwa bwiza 14:23 haravuze ngo Yesu aramusubiza ati umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye umuntu nankunda azitondera ijambo ryanjye Na data azamukunda tuzaza ahari tugumane nawe mwakira ijambo ry'Imana Nagira ngo tubumbe Bibiliya tuganire ijambo ry'Imana Turashimira kandi abayobozi badutekerejeho hanyuma umwuka w'Imana akabanyuramo akagambirira ko bari buduhamagare tukaba twaje hano kubwiriza ubutumwa bwiza Imana ibahereza umugisha turanashimira kandi abaririmbyi baririmbye neza turanashimira abigisha banyuzeho bigisha neza nabo tubasabira umugisha Imana ibahe umugisha hanyuma rero tugiye kuganira aya magambo y'Imana Uyo ni Dawidi tubanze gusoma muri izi nzandiko igitabo cya kabiri cya Samweli 12:14 na Zaburi ya 51:12-13 uyu ni Dawidi Dawidi afite ibintu byinshi cyane Imana imuziho natwe ubwacu tumuziho Dawidi kandi Bibiliya imugaragaza nk'intwari ariko kandi Dawidi
Bibiliya imugaragaza nk'umuntu uwiteka yemera. Uwiteka akunda Dawidi naratangaye. Yamukundiye ikintu kimwe gusa aricyo tugiye kuganira. Hanyuma iki kintu natwe turaza kureba niba tugifite. Ikintu cya mbere ngo yamukundiye. Yamukundiye. Cyamuhuje n'uwiteka. Ngo yamukundiye icyo bita umutima. Niyo nzira. Ntabwo ari amazu meza. Ntabwo ari amafaranga. Ntabwo ari uko yari atunze amamodoka. Si izahabu imwemereye. Yo ngo yaramurebye. Ubwo imurebye ryari? Imurebye kandi ngo ari mu ishyamba ahantu. Yiyicariye mu ishyamba. Nta muntu umukomera amashyi. Nta muntu umubwira ngo wabikoze. Nta muntu umuntu urimo umuferesta. Ariko ngo aranga ngo agerageze uburyo yereka Imana umutima. Ngo Imana nayo aho yicaye ahera mu ijuru. Ngo ihita igira itya irawubona. Hanyuma ngo mu kubona ngo haza kuvuka ikibazo. Ikibazo cyavutse cya mbere ngo ni icyo gutoranya cyangwa se kugira ngo Uwiteka ashake umwami. Ntabwo ari uko umwami atariho. Umwami yari ariho. Nimwasoma muzasanga Sawuli ari we wayoboraga. Ariko ngo Sawuli bari bapfuye nawe umutima. Icya mbere muzarisoma mu gitabo cya mbere cya Samweli mu bice 15. Ikintu Uwiteka yapfuye n'uwo bita Sawuli. Ngo bapfuye ngo yuko yamutumye. Niryo jambo rya mbere bapfuye. Uwiteka ngo yaramanutse asanga Sawuli aramubwira ati ndashaka kukohereza. Ukagenda ukajya kurimbura Abamaleki ukabamaraho. Ubwa Mose navuze yuko kubera icyo bakoreye Abisirayeli bose navuze ko nzabarimbura. Ntihagire n'umwe n'uyu wo kwibuka usigara. None Sawuli fata intwaro akira ingabo. Hanyuma nanjye ndajyana nawe. Genda ujye kundimburira. Bimbura Abamaleki barangize. Nurangiza kubarimbura ubamaze. Hanyuma uze nanjye ndaguha umugisha. Sawuli ngo agiye yakoze ibintu bibiri bihabanye n'ibyo Uwiteka yavuze. Icya mbere ngo yaragiye atoranya icyo bita intama z'inyamibwa. Atoranya n'inka z'ibiduhagire. Kabiri yongera gukora ikosa ryo kugenda ajya gutambira Uwiteka igitambo katari akazi ke. Hanyuma Samweli ubwo yavaga aho yari ari Uwiteka amutumye kwa Sawuli yamubwiye ijambo rikomeye. Yaramubwiye ngo agende umumbwirire ngo mbese icyo nagutegetse icyo ngicyo gukora wagikoze wanyumviye. Undi ngo arangije ahita agenda avuga ati niko Sawuli Uwiteka wamwumviye. Ngo ahita asubiza aravuga ati namwumviye rwose. Nakubise ndatsemba nahanaguye rwose ntugire. Nahanaguye ntugire. Uriya hari abantu baburana mu cyaha ukabutana mu tsinda. Naratangaye ari igihe usanga umuntu arimo asambana n'undi hari ukaba nabafatana rwose. Wajya umbwira ati mwarimo musambana akayakubwira ati ricike nta nubwo namwegereye. Kandi ma namwe murabafashe amuvuyeho murimo mureba. Nabo mwaramubwira ati niko. Sawu wumviye ndati numviye ntugire ikibazo. Nabakubise. Yesu wanjye yabanye nanjye. Nabacetse ndongera. Ngo Sawuli nane Samweli agira atyo arakata ngo yisubirira yaramubwira ati ariko kumvira Uwiteka biruta ibitambo. Dore rero wanze kumvira Uwiteka. None uko guhogera no gutamatama numva muri Isiraheli nuko iki. Ngo ahita ahindukira ati ariko nawe ati ibyo biguteye ikibazo se. Ati n'inka n'intama nenzeho kandi bamubwiye ngo atsembe. N'inka n'intama nenzeho bikeya. Ndaza namajije kuzana. Nazaniye gutambira Uwiteka ibitambo ntugire ikibazo. Aramubwira ngo Uwiteka ntabwo akunda ibitambo n'ibinure kuruta umuntu ufite umutima umwumvira. Murumva ko bapfuye umutima? Mwumvise ko bapfuye umutima? Baroko turi kumwe tuganire. None ko mutanyikiriza. Mwumvise ko bapfuye umutima? None ngo uyu mutima bapfuye rero ngo uwo bita Sawuli arakomeza arayobora. Samweli arigendera. Sinjya mu byo guca umwenda. Sinjya mu byo gucika ku ngoma. Si icyo nagendereye. Ngo arakomeza arayobora. Sindi bujye ahantu Samweli yafashe inkota akica umwami.
ahanyuma ntabwo ibyo ndi bubijemo icyantangaje ni kimwe gusa ngo muri ibyo bintu byabaye ngo Uwiteka yararetse Sawuli arayobora Samweli aratamba imirimo irakomeza ariko ngo bikomeza Uwiteka nawe arimo agenda atembera ngo agende ajya muri korari areba aho yakura umwami akajya mu bavuga butumwa akareba aho yakura umwami akajya mu iteraniro ngo akareba aho yavana umwami ngo arazenguruka Isiraheli ubwo n'Uwiteka ngo azenguruka igihugu ngo kugera ku rwego ngo yabuzemo Uwiteka ngo yabuzemo umuntu n'umwe ngo ufite umutima umeze nk'uko ashaka icyo kintu ngo cyateye agahinda ngo Uwiteka ngo kiramubabaza kimurya mu mutima ngo arimo azenguruka nimwibaze aho Imana igera mu mazu akomeye y'Abisirayeli ngo ikabura n'umwe ikagenda ikajya mu nsengero ikabura n'umwe ikagera mu makorali n'abavuga ubutumwa n'abapastori ikabura n'umwe ngo irangije ngo yabuze n'umwe mu mazu y'abakomeye ngo ihita yigendera mu ishyamba mwibaze nawe ngo ijya mu ishyamba ngo ijya kurebera no mu bashumba baragira intama ngo igiye rero igezeyo ngo iragenda irimo irambagiza mu bashumba ngo igwa ku kana k'agahungu bita Samweli nane bita ntuza Dawidi ngo ko kwa Yesa i Betelehemu ngo ikabonye itahani uwo munezero ngo mu ijoro riganira n'uwo bita Samweli iramubwira iti Samu natambagiye nanirwe mbunga maze igihe ngenzura kandi rwashize imyaka ingahe 38 rero ati nirwe ngenda none nageze kwa Yesayi Betelehemu ngeze mu bahungu be nabonye amagahungu kagahererezi ako bita Dawidi nakabonanye umutima umeze nk'uko ashaka murankundira muvuga ngo amena kandi natangaye natangaye ngo irimo ikareba ngo yabwiye uwo bita ibwira uwo bita Samweli iramubwira iti namubonye Uwiteka rero ndamukunda iyo yabonye ikintu amaze iminsi arambagiza yarakibuze akakibona ngira ngo amahoro atahiwe iwe gusa yaravuze ati ndumva ntuje Samweli tutuje ute ati mbonye umuntu ndumva mubonye ati ndamubonye Samweli tese ni mu rusengero ato ya namukuye mu ishyamba mubonye mu ishyamba niho mubonye uwo muntu usubanye ameze ati iramubwira ngo afite umutima ntiwirirwe umbaza ibindi ntumaze ngo afite inkovu zo mu maso ni mugufi ni igikuri cyangwa ni muremure njyewe ikintu nikundiye gusa narambagije ndimo ndeba nabonye afite umutima umeze nk'uko ushaka Samweli ati none yamubwira ati ihute vuba nta kindi mvuganye nawe mfatira amavuta ndagira ngo nza kubaganiriza ibintu bigera muri bine uyu mwanya wa none aha musengera bitagakwiriye ko musengera ahubwo mwakagombye gusaba ikintu kimwe gusa iramubwira ngo mfatira amavuta ugende ujye kwa Yesa i Betelehemu ugende uhandebere uwo mwana w'umuhungu umunsi ukireho amavuta hanyuma umubwire ko mwimikiye kuba umwami w'ubwoko bwanjye bwa Isiraheli naratangaye ngo Samweli yahise agira ikibazo kimwe icya mbere ngo yabwiye Uwiteka ngo none kiyo mpagurutse igihugu cyose gihita kibimenya kikabyumva ningenda nkagera ku mabariyeri uzajya mbaza nzajya mubwira ko ngiye nkimubwira ijambo ryiza yamubwira ati nta kibazo reka nidefande nk'Uwiteka genda utore mu nyana rebe inyana nziza y'umushishi uzajya guhagarika ngo hagarara kakubaza ngo ugiye ngiye Uwiteka ndigwatiriza uzajya umubwira ngo ngiye gutambira Uwiteka Imana yawe igitambo ni igitangaza ngo arakomeza aragenda Samweli mugiye ati ngiye gutambira Uwiteka ntimunzi wo gutamba ati ngiye kumutambira igitambo nta zindi komantere ati mukomeze rwose turabazi batambye ngo barakomeza aragenda agera kwa Yesaya simbitindamo kubwa igihe ngo agerayo ageze kwa Yesaya ikintu cyantangaje kimwe gusa ngo haje abahungu Yesaya ngo yabanje abahungu
sindi buze kuza kuvuga ngo ngo abantu bararobanura a ngo yabanje abahungu ubwo ni ku mutima we wamubwiraga ngo abahunga ngo wa mbere araza ngo uwo bita Samuel amurebye igihagarara ngo amurebye nicyo bita ikirere ha aravata uhite nsingiye kukirariraho ndi imbere yawe atabaye uyu nawe nawe wabutareba ngira amubwira ati atasiyo ntabwo ari uwo uhundi arahari uwo nguwo mureke na mugaye kare ngo hakurikiraho undi ngo batatu Eliyabu Sham na Minadabu ngo bazengurutswe bose n'abandi batavuzwe hanyuma ngo birangira ngo isaha zo kurya zirabafata mwumva abantu saha z'ibiryo ngo zarabafashe ngo bita Samuel na Yesaya ngo Yesaya abwira Samuel ati wikwirirwe ukerererwa nibidatoye muri aba agaherereza mfite aho ngaho mu ishyamba mu butama ntabwo ariko yakemera gira vuba mbabarira twigire ku meza uwiteka nawe ngo arara aho ngaho arimo areba ngo aramubwira ngo uribeshya Samwe ukajya ku meza ukicara ku biryo ntarabona ndagiyemo mbatangarize niba uyu mwanya wa none ahangaha Imana ikubonanye uwo mutima ikaba itaragira gutya ngo ikubone ntabwo abantu bazigera bagira amahoro kuko Uwiteka atuza ari uko mutima wabonetse mwambarira imbaraga mu mwami Yesu ntabwo yataye abera abera aracyabarinze mwikomeze kuyabahamagaye nimuhumure abantu ntabwo bazatuza Uwiteka atarabona uwo yimikishije amavuta nuko iyo misiyo twayikoze imvura yaragwaga kandi kagwa atari igihe cyayo inkuba zarakubise hari igitonyanga cyajyaga kigwa kikagenda kigwa hejuru yibataho ndara ari kimwe kigakubita nkumva nijya kiri gukubita mu gihorihori nkora misiyo rero nyinjiramo hanyuma ndwana n'iyo misiyo kugeza 2019 mu kwezi kwa mbere nimukayo turangije Kwara sense hari uburyo 74 prito nanditse muri agenda yanjye mvuga ngo nibwo ngiye kuzasengera mu uyu muntu mbwira Yesu ni ubu buryo nimburangiza uyu muntu ataratsindwa nge nawe nzamenya ko dutsinze kwara sense rero tugeze mu buryo 16 muri 16 Imana imanura umuriro iragenda ijya muri mare ijya mu biseke itwika ibintu byari birimo ubwo yabitwikaga rero tugize umugisha w'Imana Imana iravuga hari mu gitondo twari twahereye nijoro ntabwo ari uwamya najya gutanga iki cyo gihe ariko ndenda kubabwira yuko Imana igidukiza amacumu ya ba Sawuli naratangaye agakantu umuze kukumva narasenze ndasenga hari uburyo Abisirayeli bajyaga basengamo ni uburyo burindwi ariko sinabuvuga none afite igihe gitoya uburyo bwa mbere bajyaga basenga muri pozisiyo reka mvugemo bubiri cyangwa butatu uburyo bwa mbere bajyaga basenga muri pozisiyo yo gupfukama pana barokore b'iki gihe bavuga ngo amavara bariye bo barapfukamaga bakagera ku rwego bapfukama umunsi wose kwari uguhera saa 12 za mu gitondo kugeza iza nimugoroba umwisirayeli akaba yamara icyo gihe apfukamiye Uwiteka ariyo pozisiyo yahaye Imana gusengeramo kabiri akabaho ubwo arambya yicara akarambya agasenga atinyeganyeza nta no kujya hanze iyo akaba ari pozisiyo ya gatatu undi munsi wabaga ari nk'umunsi wo kurambarara hasi arira agasenga bwari uburyo rero bwo kwingingamo Imana kwabo niyo mpamvu mwumvaga imanutse ikavuga ngo yemwe bayuda namwe ab'i Yerusalemu nawe mwami Yehoshafati umva uko Uwiteka avuganye nawe akababwira ngo urugamba ntabwo ari urwanyu ngo ahubwo urugamba ni urw'Uwiteka rero iyo wasenze ukanezeza Imana ntabwo urugamba ari urwawe amacumu Imana isigara yitambika twebwe ikahatuvana niba icyubahiro ari icy'Imana mutere haleluya muyishimire nubwo buryo rero idukatishamo amacumu yewe rero na Kristo wanjye twavuye aho hantu mu kwezi kwa mbere ku itariki ya mbere 28 tuvayo njyewe nawe dutwaye icyo bita ubutsinzi igihanga cya Goliyati ariyo ugifite Imana iradutsindishiriza kubw'imbabazi zayo hanyuma nendaga kuvuga iki rero ngo Dawidi Imana ikajyimukatisha icyo nacyo cyamubayeho Dawidi
ngo ubwo ndihuse biragenda bigera ku rwego Dawidi noneho ngo Imana ngo izamuzamura ngo iramuzamura hirya yo guhigwa na Sauli yacurangiye akamwirukana imyuka mibi ngo Sauli aragenda aratanga hanyuma ubwami bwe buvaho Imana isezeranye uwo bita nde Dawidi icyo yamugambiriyeho ubwo si cyo ngezeho ngo ikimara kugisohoza rero Dawidi ngo bagiye ku ngoma ingoma rero ngo iramuryohera igihugu kiramuryohana kiramuryohana bavana hari igihe Imana izi ibintu bikaryo muntu ajya Dubai muntu agenda akajya mu Bushinwa muntu agahita ahindura uko yakizwa guko yasengaga bikaba birapfuye aho ujya kubona ukabona umuntu akubisamo ipataro kabona umuntu ahisa kubitaho direct kabona umuntu agize gutya arimo aragenda yambara sutiye gusa kajya kubona ukabona umugabo afite telefone yuzuyemo abagore nka senkani agenda atendeka aterita heheta hariho n'abiyise yuko batagira ngo abagore ma umwumva kandi Dawidi rero arambwiye ngo uwiteka n'unkureho umwuka ijambo rya mbere aravuze ngo undeme mu mutima wera wa mutima wamuhuzaga n'Imana ntiyavuze ngo ngarura mu gihugu abagore banjye ntago yasenze ngo abagore banjye mana ntibazabafatire ku manywa y'ihangu ntago yasenze ngo umwana ahubwo aravuze ngo uwiteka undeme mu mutima wawe wera n'unkureho umwuka wawe wera unsubizemo gukiranuka kwawe nibwo nzibwira iby'inzira yawe kandi nkabwira abantu iby'agakiza kawe no kugira neza kwawe nkumba uyu muntu wumva ko uyu mutima warashwe muntu ufite uyu mutima kumva yararashwe guhera igihe warasi urakize ufite uyu mutima akaba yumva avuga ngo wararashwe kandi nicyo cyaguhuza cyaduhuzaga kera nararirimbaga amarira akamanuka kera nasengeraga itorero nsigaye ndyama nasenze kera nabwirizaga ubutumwa bwiza iryo shaka rindimo byarapfuye none umutima wanjye wararashwe kera najyaga gusura abarwayi kwa muganga kera najyaga nzindukira mu nibature kera bene uyu muntu ndamukumbuye ndamushaka ndagira ngo tujye imbere y'Imana twongere turemeshe umutima mushya umutima ukiranuka umutima ukomeye nkibuye umutima wongera kujya gushaka Imana n'uyu muntu ngiye gusengana nawe gusa abandi babasenge bene uyu muntu nazamura ikiganza ushaka ko yego ntabwo ibi ngibi ari ubugwari ibi ngibi ni ukugira ngo twibwirire Imana mutima wawe warasenywe nibyo mutima wawe wasenywe n'abavuga butumwa se wasenywe se n'abapastori wasenywe n'abashumba se wasenywe se n'ubusambanyi wasenywe icyagusenya uyu mutima dore cyatumye utababarira cyatumye utagwiza imbaraga cyatumye utagwiza urukundo cyatumye cyatumye utagaruka kuririmba cyatumye utagaruka kuvuga ubutumwa cyatumye utengwa cyatumye unywa inzoga cyatumye manuka gake wadiyakonaga neza byagiye manuka gake Imana yarakubonye groupe yagusenye manuka gake Imana yarakubonye manuka gake erega bene so mu murimo mufatanije urugendo baragusenye aruko hari ubwo abantu bajya basenya manuka gake ndagira ngo nsabe abandi basigaye bicaye abo ngabo ubwo baracyafite imitima mizima muhaguruke aho muri tudusengera abantu b'Imana tubingingire muri Kristo Yesu erega nagira ngo mbatangarize ko nta ntwari muri uru rugendo intwari ni Yesu Kristo w'i Nazareti kandi iyo ntwari ni Imana izagirira neza hanyuma manuke gakeya abandi twinginga Imana kandi umenya ibyo nibwira n'imigambi yanjye nibimbamo inyanduza nibimbamo buri muntu wese nagenda yininira nibimbamo manuka gake nawe urire aho uhagaze uririra bera
awagazuririra bera wawuzima igendere yacu kamenya imyicarire yacu kamenya n'imiryamire yacu izina ryawe Yesu nirihabwe icyubahiro turabanza gushima Imana yaduhaye umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho aba bantu bizeye Imana y'umwami wacu Yesu kandi bizeye Kristo wamenye amaraso ku musaraba igorogota tubonye muri Yesu ko ariho imitima yakirira tubonye yuko umuganga nta wundi mwami Imana mbafite profesora mubize za dokta bafite za masters ntabwo bavura imitima kandi imitima yarashwe na satani nta wugira umuti uretse Yesu mwana w'intama w'Imana mwana w'intama w'Imana nzima wowe ukuraho ibyaha by'abari mwisi ndasenze kugira ngo usenye ikintu cyose cyateye uyu mutima gusenyuka ugikubite hasi mu maraso ya Yesu abari ukimenagurira abari ugishwanyaguriza abari ugitataniriza abari ucamburira ubushobozi uyu mutima uhanduremo amahwa uhanduremo amahwa uhanduremo ibyaha uhandure uyu mutima uvanemo ibikomere ndawatura w'amaraso ndawatura w'ubwiza bwawe ndawatura w'ukwera kwawe iyi mitima y'abamama bapfukamye y'abagabo bapfukamye y'abasore bapfukamye twika ibyaha twika ubusambanye twika intege nke irukana abazimu menagura imbaraga mbi menagura ibigirwamana tesha agaciro bitavuga Imana ndatura amaraso ndatura amaraso maraso ya Yesu nacana ibitaniro nasenya ibicaniro by'abadayimoni nasenya ibicaniro bya satani maraso ya Yesu ndayatuye ndasenya birwanya abera birwanya umurimo birwanya abanyamasengesho birwanya ingo birwanya abagabo sabakita soperadove ndasenze dufatira mu Imana ndimo ndarira ndimo ndarizwa n'umurimo wawe ndimo ndarizwa n'itorero ndimo ndarizwa n'igihugu ndimo ndarira ndimo ndarizwa n'abavugabutumwa ndimo ndarizwa n'abaririmbyi bakundaga kuririmba ndimo ndarira ndimo ndarira n'abantu ndimo ndarizwa n'abantu bari baranze gutukisha izina rya Uwiteka none ubu bakaba basigaye batukisha ndimo ndarira ndarira abantu ndarizwa n'abantu bari bafite kirazira yo kwanga kujya mu kabari yo kwanga kugurira abantu inzoga yo kwanga gusengerera abantu inzoga none uyu mwanya bakaba bicara mu birori zirimo bakaba bicara mu bapagani zirimo ndasenze satani yadusenyeye imitima ariwe dusabye umwami Yesu ngo ayubake umwanditsi yaranditse arabanga nzongera kukubaka nawe uzaba wubakitse by'ukuri Mana ihimbazwe Mana itambirwe nirukana uyu mwijima mubera nirukana uyu mwijima mu banyamasengesho mu maraso ya Yesu mu izina rya Yesu kubw'amaraso ya Yesu nirukana uyu mwijima mu bapastori n'abashumba nirukana uyu mwijima haleluya mu baririmbyi ongera wubaka imitima mana we ongera wubaka imitima mana we ongera ongera wubaka imitima mana we ongera wubaka abera mana we ongera wubaka ibicaniro mana we ongera wubaka ibicaniro mana we mana ikomeye waravuze ngo icyokora muzahabwa imbaraga ibuka Yesu iryo ni isezerano waduhaye uravuga ngo icyokora muzahabwa imbaraga ngo umwuka wera niyabamanukira ngo nibwo muzaba abagabo nyabagabo ngo bo kumpamya ngo i Yerusalemu ngo ni Yudaya ngo ni Samariya ngo kugeza ku mpera y'isi manura umwuka wera wo guhamya manura umwuka wera wo gutwika abadayimoni manura umwuka wera wo kwirukana satani manura umwuka wera wo gukomeza abera
nanura umwuka wera wo gukomeza abapastori nanura umwuka wera wo gukomeza abashumba mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu tubangamiye imikorere yose y'umwijima dutumiye imana yacu duhaye imana marembo duhaye imana karibu duhaye umwuka wera ikaze duhaye Yesu Kristo wadupfiriye tumuhaye icyubahiro ibiraro byasenyutse nibyongere byubakwe umwami w'abami abatabyaraga nibabyare abari barwaye nibakire abari bashonja nibahembuce abatuzuruga umwuka wera bawuzure kandi nyakubahwa imana imana satani yaririye zo kurota zo kwerekwa zo guhanura zo kuvuga ubutumwa twongeye kuzigaruza turakubita ibiganza by'abadayimoni mu maraso ya Yesu satani wadufatiye ibyacu abarozi baroge ibyacu nibamenagurwe batsindwe bahabwa agakiza ahubwo twongere duhabwe umwuka wera akira amashyini impundu mana kubw'iyi miti musanze izi mpundu ni izawe aya mashyini ayawe uwiteka ni naryo zina ryawe uri umwami w'amasezerano ishimwe n'icyubahiro akira aya mashyini y'urwunge impundu ni izawe uri uwiteka ni naryo zina ryawe ni mu izina rya Yesu. Amen.